Ijambo ry'umunsi, umugabo ukwiye gushimwa. Soma igice cya 8 umurongo wa 23 kugeza kwa 27. Abagabo bagendanaga na Yesu mu ijoro ry'umuyaga ubwo habaga umuhengeri, bavuze ikintu na n'uyu munsi dukwiriye kwicara tukitondera. Baribajije bati, ese uyu ni muntu ki? Natwe mu gihe twibajije kino kibazo, tuzatangira kubona ishusho nini ya Yesu, dutangire kumubonana ubuhangange bwe, ndetse twibande ku bintu byiza byinshi yakoze aho kwibanda ku ishusho yakozwe n'abantu. Yesu n'abigishwa be batewe n'umuyaga ndetse n'umuhengeri biteye ubwoba, imiraba yari iteye ubwoba, ndetse abasare b'inararibonye batekerezaga neza yuko urupfu rwegereje muri kiriya gihe. Ariko Yesu yari asinziriye kandi atuje, yararuhutse. Ubona atuje muri kino gihe cy'umuhengeri, abantu bose bahiye ubwoba. Baribajije bati, uyu ni muntu ki kandi ushobora gusinzira mu gihe ubwato bugenda bwitera hejuru? Nta mutuzi undi muntu wese yari afite kino gihe. Iki gisubizo rero cyari iki ngiki: uyu nguyu ni uwaremye inyanja kandi ubizi neza yuko umuyaga n'imbaraga zitera umuraba byose ashobora kubihagarika mu kanya gatoya cyane. Muri ako kanya n'ubundi Yesu yaturishije uyu muhengeri, abari aho bose batangara mu buryo bw'intangarugero. Ibyanditswe byerekana yuko umwuka n'amazi byahise bihagarara ako kanya. Izi rero nizo mbaraga za Yesu, umuremyi n'umwami uri hejuru ya byose. Nawe rero nufata izi nkuru zose zo muri Bibiliya zivuga kuri Yesu, bizakugaragariza ishusho nini cyane imugaragaza. Uzamenye ko ari umuntu wenyine ukwiriye icyubahiro, ari we wenyine ukwiriye ubutware ndetse no gushimirwa. Soma Daniyeli igice cya 7 umurongo wa 13 kugeza ku wa 14. Ubu butumwa mwabuteguriwe kandi mwabugezwagaho na Nemi Evangelical Ministries International, ariyo magambo ahinnye izwi nka Nemi. Waba utekereza ko wahamagariwe gukora umurimo w'Imana? Wifuza inyigisho zacu se zisohoka buri munsi kandi zagufasha mu buzima bwawe, zikagukomeza mu bibazo? Wumva wifuza kwiga teolojiya, ukamenya ijambo ry'Imana, intwaro yagufasha mu buzima? Duhereye kuri iki kibazo cya nyuma, niba igisubizo cyawe ari yego, ngufitiye inkuru nziza cyane. Tugufitiye ishuri rya teolojiya kandi wigira ku buntu. Mu ishuri ryacu harimo porogaramu zitandukanye, izirimo nka pastoral studies, uburyo wakwiga kuba umuvugabutumwa mwiza cyane. Tugira kandi biblical studies, igwa amasomo atandukanye ajyanye na Bibiliya. Dufite kandi Christian counseling, inama za gikristo zigufasha mu buzima bwawe kandi zikagukomeza umutima. Kugira ngo ubashe gusobanukirwa neza ibi, wasura urubuga rwacu ari rwo wa#nemibibleinstitute.com, cyangwa ukaba watwandikira kuri WhatsApp yacu ari ikimenyetso cyo guteranya 141 232 650 34. Twishimiye kuzaganira nawe ku byerekeranye n'ijambo ry'Imana.